Ndabasuhuje mwese mukomeje gukurikira ubumenyi bwagutse TV. Njyewe ni Resi, turamenyeranye. Uyu munsi tugiye kwiga ku isomo rishyashya, isomo bita Développement personnel. Développement personnel rero ni ensemble cyangwa se ni igiteranyo cy'uburyo butandukanye bwo gukora ndetse n'uburyo butandukanye cyangwa se inzira zitandukanye z'imitekerereze. Ibyo byose bifite intego yo kukuzamura wowe ubwawe, kuzamura ubumenyi wowe wifiteho wowe ubwawe, ndetse bikagufasha guha agaciro impano wifitemo ndetse n'ubushobozi wifitemo. Ibyo byose bigamije kukugeza ku byifuzo byawe cyangwa se ku cyo wifuza ndetse no kukugeza ku ndoto zawe. Nk'uko rero ubyumvise muri definisiyo maze kubaha, ubwo buryo butandukanye bwo gukora ndetse n'izo nzira zitandukanye zo gutekereza nibyo tuzajya tugenda twiga muri video zitandukanye. Murumva ko ari isomo rirerire, bizadufata igihe kirekire, ariko kandi ni isomo ryiza kuko rikugeza ku nzira yo kwimenya wowe ubwawe no kumenya ubushobozi wifitemo. Uyu munsi rero ndashaka ko dutangirira ku moko 5 y'ibikomere by'umutima umuntu abana nabyo bikamubuza, ibyo bikomere bikamubuza kuba uwo yagombaga kuba we. Turareba uburyo ushobora kumenya igikomere cyawe n'uburyo ushobora kugikira. Ndakurarikira gutega amatwi ugasobanukirwa n'igikomere ubana nacyo, kuko buri wese agira igikomere cye. Umwanditsi witwa Aurore ni profeseri muri Développement personnel, agaragaza ibikomere 5 by'umutima umuntu wese ashobora kugira, kandi akagaragaza ko umutima ukomeretse uba umeze nk'ikimuga, ko bigoranye kugera ku ntego y'ubuzima bwawe mu gihe ufite umutima ukomeretse, ko bisaba kubanza ukamenya kandi ugakira igikomere cyawe kugira ngo Imana igukoreshe icyo wagombaga gukora ku isi. Ibikomere bya roho rero se cyangwa se by'umutima, bitewe n'ukuntu wumva ibintu, ubundi mu gifaransa bavuga les blessures de l'âme. Ibyo bikomere byagaragajwe bwa mbere n'umunyamerika witwa John, niwe wabigaragaje ku nshuro ya mbere, hanyuma biza gushimangirwa n'umunyakanada ari nawe wahise wandika igitabo yise Les 5 blessures qui empêchent d'être soi-même, ibikomere 5 bivuza kuba uwo uri we wa nyawe. Agaragaza isano iri hagati y'ibikomere by'imbere ku mutima ndetse n'ukuntu umuntu agaragara inyuma iyo afite ibyo bikomere. Ibyo bikomere rero bya roho cyangwa se by'umutima turabibana, twabikuye mu bwana bwacu, byinjira mu ntekerezo zacu, kandi akenshi tuba twarabikuye ku babyeyi bacu, nabo baba barabihawe mu bwana bwabo. Ibyo bikomere rero bigira uruhare runini mu buzima bwacu bwa buri munsi, ku myitwarire yacu na bagenzi bacu, ku ntekerezo zacu ndetse no ku marangamutima yacu. Ibyo bikomere rero bya roho cyangwa se by'umutima turabibana, twabikuye mu bwana bwacu, byinjira mu ntekerezo zacu, kandi akenshi tuba twarabikuye ku babyeyi bacu, nabo baba barabihawe mu bwana bwabo. Ibyo bikomere rero bigira uruhare runini mu buzima bwacu bwa buri munsi, ku myitwarire yacu na bagenzi bacu, ku ntekerezo zacu ndetse no ku marangamutima yacu.
Ibyo bikomere rero ni ibi bikurikira, ndabivuga uko bikurikirana. Igikomere cya mbere ni blessure du rejet cyangwa se igikomere cyo kwangwa. Igikomere cya kabiri ni blessure de l'abandon cyangwa se igikomere cyo gutererana. Igikomere cya gatatu ni blessure de l'humiliation, igikomere cyo gusuzugurwa cyangwa agasuzuguro. Icya kane ni blessure du trahison cyangwa se igikomere cyo guhemukirwa. Hanyuma icya nyuma ni blessure de l'injustice cyangwa se igikomere cy'akarengane. Ibi ni byo bikomere rero bikomeye umuntu ashobora guhura nabyo, nubwo hari n'ibindi bitandukanye, ariko ibi ni byo uyu mwanditsi yagaragaje bikomeye kurusha ibindi. Hanyuma anavuga ko ushobora kugira, umuntu wese agira bitatu muri byo, ariko akaba afite kimwe kinini kiruta ibindi byose umuntu abana nacyo. Buri gikomere rero gifite icyo yise masike cyangwa se umwambaro w'ubwirinzi, umwambaro de protection ugufasha kwirwanaho mu gihe hari umuntu ubyukije kiriya gikomere ufite. Urugero, niba mfite nk'igisebe ku kaguru, hakagira umuntu nkandagira kuri kariya kaguru, reaction ndi bugire zitandukanye n'izo ntari kugira iyo kariya kaguru bagakandagira nta gisebe kiriho. Ni nayo mpamvu reaction tugira no mu buzima busanzwe ziba zijyanye n'ibikomere twifitemo, ntabwo ziba zijyanye n'ibyatubayeho. Kandi kubyumva ni byiza cyane kumva icyo kintu, kuko biragufasha kutagira umuntu ucira urubanza ku byemezo yafashe, ku myitwarire ye, ku mibereho ye, kuko ibyemezo afata biba bijyanye n'igikomere abana nacyo. Reka turebere hamwe igikomere cyo kwangwa n'umwambaro wambara igihe uhuye n'icyo gikomere. Blessure du rejet niyo dutangiriyeho. Iki gikomere cyo kwangwa rero umwana akigira mu gihe agize umwaka umwe kugera ku myaka ine, aho ngaho niho atangira kucyandura. Iki gikomere rero akaba yaragikuye ku babyeyi be, umubyeyi we bahuje igitsina. Niba uri umukobwa ubwo wagikuye kuri mama wawe, niba uri umuhungu ubwo wagikuye kuri papa wawe. Iki gikomere rero ukaba waracyanduye se cyangwa cyaragufashe mu gihe wiyumvishagamo ko wavutse utifuzwa cyangwa se ko batakwemera. Umubyeyi ashobora kuba yarakiguhaye inconsciemment cyangwa consciemment. Reka nzembahe urugero rw'igikomere ushobora kwandura consciemment n'icyo ushobora kwandura inconsciemment. Uburyo bwa mbere ushobora kwanduza umwana kino gikomere inconsciemment ni nka kwa kundi umubyeyi aba ari muri onapo, hanyuma umwana akavuka bibatunguye par accident. Uburyo bwa kabiri ni nka kwa kundi muba mwifuza kubyara nk'umukobwa mukabona havutse umuhungu. Icyo gihe umwana ashobora kwandura kiriya gikomere inconsciemment. Uburyo rero ushobora kumwanduzamo consciemment ni kwa kundi umubyeyi yahoze umwana ku nkeke, akajya amutuka ko ntacyo azimarira, urugero, cyangwa se akajya amukubita bikabije, cyangwa se akamurutisha, tuvuge nka murumuna we. Niba afite nka murumuna we, umwana akajya yumva hakunzwe murumuna we kumurusha, cyangwa se hakunzwe abandi bana kumurusha. Ubwo nibwo buryo umubyeyi ashobora kwanduzamo uriya mwana kiriya gikomere consciemment. Mbese ababishaka, ariko nabo ntabwo bazi ko ari kumwanduza yego ibintu bibi, ariko ababishaka. Iki gikomere rero ushobora no kugikura muri entourage yawe, muba muturanye, muri sosiyete wakuriyemo, ugakura wiyumvishamo ko wabaye rejeté par la société, ugakura wumvamo ko nta burenganzira ufite bwo kubaho, ugakura wumvamo ko nta burenganzira ufite bwo gukundwa. Mbese waba warabyiyumvishijemo gake cyangwa se kanini, uyu mwana akura adevelopa comportement zizamufasha guhangana n'iki kibazo mu mibereho ye, ari nayo ya masike nakubwiye. Iyi masike rero niyo ituma uba utakagombye kuba we, bikaba bigoranye ko uyu mwana ashobora no kugera ku nzozi ze kubera ko yambaye undi muntu utari we nyirizina. Uyu muntu rero ubana n'iki gikomere cyo kwangwa yambara masike de fuir cyangwa se umwambaro wo guhunga.
ibintu bye byose arabihunga. Ibibazo mu buzima busanzwe ntabwo aba ashaka kubijyamo cyane, haba mu buzima busanzwe haba mu rukundo, ahantu hose ibye biba ari superficiel, ntabwo aba ashaka kubijyamo, ntabwo aba ashaka kubitindamo, ahora ashaka kubivamo, kubica ku ruhande. Se ni umuntu uba udashaka kubijyamo in deep. Uyu muntu ngo arangwa no kuba sensible kuri remarike z'umubyeyi we bahuje igitsina, kandi uyu muntu yiyumvamo kenshi ko nta gaciro afite, ntacyo azimarira, ntacyo ari cyo. Uyu muntu kandi ni umuntu ngo ugira ubwoba cyane mu buzima bwe. Uyu muntu rero ashakisha uburyo bwose bushoboka bumufasha kudatekereza cyane. Ashobora kudevelopa attitude yo kuryama cyane agasinzira, akaba umuntu ukunda ibitotsi cyane. Ashobora kandi kudevelopa attitude yo gukunda loisir, agakunda imikino, agakunda siporo, cyangwa se noneho agakunda inzoga, akajya mu biyobyabwenge agasinda. Uyu muntu kandi ngo ashobora gukomeretsa uwo bakundana mu rukundo. Ni umuntu wo kwitondera cyane, kuko ntaba ashaka kukwereka ko abirimo, kugira ngo hato atabijyamo cyane bikazamukomeretsa igihe wamwanze, kugira ngo ibyo atekereza bitashobora gupfa hanyuma akazababara, bituma ibintu bye bijyana hejuru cyane. Ntabwo afungura umutima we cyane ngo awuguhereze, abijyana superficiellement, bikaba byatuma akomeretsa uwo bakundana. Uyu muntu kandi ni umuntu ukunda kwigunga, ni umuntu ukunda kuba wenyine, ni umuntu ukunda gushidikanya ku burenganzira bwe bwo kubaho ndetse n'ubwo gukundwa. Ni umuntu ushobora kuba nerveze cyane mu gihe gitoya, ashobora kwishima cyane cyangwa se akarakara cyane. Ni umuntu uhorana panike kuba hari ibyo atakoze neza, ntabwo yigirira icyizere mu byo yakoze, ashobora kubisubiramo, kongera kubitekerezamo. Muri angere zose z'ubuzima ahorana panike. Ni umuntu yumvamo ko niyo yapfa nta kisi yaba ihombye, ntacyo abantu baba bahombye, kuko yumva ko nta kamaro afite, nyine nawe ubwe nta kamaro yiha. Ni umuntu mu buzima bwe uhorana ubwoba. Nicyo kintu cya mbere kiranga umuntu ufite igikomere cyo kwangwa, ni ubwoba. Uyu muntu bavuga ko agira ubwoba bwo kubaho kandi akagira n'ubwoba bwo gupfa. Agira ubwoba bwo gupfa, akagira n'ubwoba bwo kubaho. Ahantu hose aba ari umunyabwoba. Ni umuntu ugira ubwoba ko ashobora kumera nk'umubyeyi we bahuje igitsina, cyangwa se wanga umuntu wese ushobora kumubwira ko ashobora kuba ameze nk'umubyeyi we bahuje igitsina. Icyo kintu aracyanga cyane. Hanyuma rero uyu muntu igihe hagize ubyutsa kiriya gikomere cye, dore ukuntu yitwara. Ako kanya ngomba gukupa, igituma mpura n'abantu, imibanire yanjye n'abandi ndayikupa mu gihe igikomere kibyutse. Hari attitude nyinshi ushobora kudevelopa igihe hari umuntu ubyukije igikomere cyawe. Swati ushobora gushaka kuba wenyine, ukumva ntabwo ushaka kubana n'abandi, ukumva ushaka kuba muri solitude. Swati ushobora kwishinja ibyaha, ukwishyiraho amakosa, ukumva ko ntacyo umaze, ukumva ko nta kamaro kawe mu bandi. Swati ushobora kugira mu isi iri idealiste, ukajya mu biyobyabwenge, ukajya mu mateleviziyo, ukajya mu mikino, ukajya muri interineti cyane, ugahuga cyane. Swate ukajya mu bitekerezo byinshi, ukumva ugakurura igihe abantu baba bakwanze bonyine, ukuntu byaba bimeze, ukajya muri ako gahinda ukumva isi yakwanze, ukuntu byagenda. Cyangwa se ugatangira gukora cyane kugira ngo werekane akamaro kawe, ukumva ko akamaro kawe kagaragara igihe wakoze cyane birenze. Mbese izo ni attitude zitandukanye umuntu agira igihe kiriya gikomere cye cyabaye active. Dore rero ikizakwereka ko uri mu nzira yo gukira icyo gikomere, uzatangira kudevelopa imico yo kudahunga ibibazo, ahubwo nuhura n'ikibazo aho kugira ngo ugihunge, uzibonamo ubushobozi bw'uko ushoboye gukemura icyo kibazo kandi uko ufite ubushobozi bwo gukora neza. Uzareka gushaka guhunga no kwishidikanyaho, uziha agaciro
uziyumvamo ko uri umuntu, hari icyo uri cyo, ntabwo uzongera kumvamo ko uri ubusa. Uzagira kwihangana gukomeye muri wowe, uzagira ubushobozi bwo gukora ibintu byinshi kandi utarinze guhangayikishwa no kongera kubisubiramo, kuko ugira ubwoba bw'uko wakoze nabi ngo wongere ubisubiremo. Icyo gihe ubwo bwoba buzashira, ukora ikintu rimwe kandi wumve ko wagikoze neza. Ubushobozi wifitemo bwo guhanga udushya, kurema udushya, bwo kugira ibitekerezo bishya bizaba develope. Icyo gihe ntabwo uzigera wongera kugira reaction zidasanzwe kuri critique runaka, haba abazakunegura, abazagusuzugura, abazakuvuga nabi, abazaguseka se, abazaguca intege se. Uzamenya ko izo critique baguhaye zijyanye n'ibyo wakoze, ntabwo zijyanye nawe wowe ubwawe. Uzareka kwidefinisa nk'akazi kawe. Ibyo ukora ntabwo ari wowe, ibyo ukora n'ibyo wakoze, wowe uri uwo uriwe. Niba uyu munsi wakoze ikosa, ejo ushobora kurikosora. Uzareka rero kujya wumva critique zose ngo uhite urakara wumva ko ntacyo uri cyo, ntacyo umaze, ahubwo uzumva ko ejo bishobora kugenda neza. Impano ikubamo wifitemo utazi yo guhangana n'ibintu byose bigutunguye izatangira kuba develope. Uzatangira kubona ko ushoboye gukemura ibibazo byose, kandi ntabwo uzongera guhangayikishwa n'ibintu bizagutungura cyangwa se ngo uhagarike umutima w'ibizakubaho utazi, ahubwo uzumva ko ushoboye, uzumva ko byose wabishobora, ko n'igikomeye gikoreka, kandi uzumva ko wemerewe kubaho, ufite uburenganzira bwo kubaho. Muri make, intambwe ya mbere yo gukira kino gikomere ni ukubanza kucyemera. Intambwe ya kabiri yo kugikira ni ukureka guhunga ibintu byose, kumenya kwihangana, ukamenya gutinyuka, ukigirira icyizere, kandi ukamenya kwibabarira wowe ubwawe, ukanababarira n'abandi. Icyo gihe uzaba uteye intambwe ya mbere yo gukira kino gikomere cyo kwangwa. Reka dukomereze ku gikomere cya kabiri, aricyo twita blessure de l'abandon, cyangwa se igikomere cyo gutereranwa cyangwa gutererana. Iki gikomere rero gitandukanye na blessure du rejet, kubera ko kimwe kiba mu mbaraga za simbishaka, ikindi kikaba mu mbaraga za simbishoboye. Ni ukuvuga abandon yo iba muri simbishoboye, naho rejet yo ikaba muri simbishaka. Iki gikomere rero umwana acyandura mu myaka 3 agikuye ku mubyeyi we badahuje igitsina. Niba uri umukobwa wagikuye kuri papa wawe, niba uri umuhungu wagikuye kuri mama wawe, ukaba waracyanduye igihe wiyumvishagamo ko utitaweho, nta affection baguhaye, nta care baguhaye, nta mwanya baguhaye, ntago bakwitayeho mu buryo bwo kuguha umwanya. Uyu mwana rero wakuze yumva ko nta care yahawe, azakura ashaka attention cyane, azakura ashaka care cyane, kandi iki gikomere kizajya kibyutswa n'abantu badahuje igitsina. Ubwo nyine niba uri igitsina gore kizajya kibyutswa n'igitsina gabo, niba uri igitsina gabo kizajya kibyutswa n'igitsina gore. Uzajya wiyumvisha ko utitaweho, igihe cyose wabonye ko batagutinzeho, batakwitaho cyane, iki gikomere kirabyuka. Ni nayo mpamvu uyu mwana aba inyenyeri imurikira ahantu hose ari, kugira ngo akurure attention, kugira ngo agaragare nk'umuntu udasanzwe, nawe bamutindeho, bamukorere ibidasanzwe. Kubera ko akunda care cyane, ashobora no kuzitanga, akoresha uburyo bwose ashoboye kugira ngo akurure abandi, bamubone, bamutindeho, bamuvugeho. Umuntu ufite kino gikomere rero agira masque ya dependant, agira dependance affective cyane. Mu rukundo ni wa muntu mukundana akwihomaho, akwiyometseho, ni ukuvuga ngo uruwe kandi ntushobora kumucika.
akoresha uko ashoboye kose, ashobora kugukorera ibintu byinshi byiza, icyo ashoboye gukora yakigukorera, atanga keya cyane kugira ngo nawe uzimuhe, arakwandikira kenshi, akaguhamagara kenshi, kandi ibyo agukorera aba yifuza ko nawe ubimukorera. Ni umuntu utinya cyane cyane mu buzima bwe ko umuntu wakundana yagenda ahandi. Niba yakunze umuntu aba afite ubwoba bw'uko uwo muntu yakunze ashobora kumwanga, ntabwo yigirira icyizere mu buzima bwe. Ni umuntu buri gihe ashobora kwitanga uko ashoboye kose kugira ngo amentene umuntu bakundana. Noneho rero aba bantu bagira ibyago cyane, akenshi ngo bakunda gukunda abababeshya, kubera ko umuntu ubabeshya niwe ushobora kumuhaza. Umuntu ubeshya utitangira mu tugambo twiza, utanga amapromese meza, akubwira uri mwiza, urakeye, sinzaguhemukira, utwo tugambo twiza gutyo, umuntu uri depanda adukunda kubi. Umuntu ufite kino gikomere cyo gutereranwa adukunda kubi. Remanipirateri rero, abantu bakunda kubeshya batagira n'urukundo, nibo bantu bafite ubushobozi bwo gutanga utwo tugambo. Aba bantu rero bakunda gukururwa n'abo bantu, bakagira ibyago byo guhora mu madesebusiyo cyane. Uko ahora mu madesebusiyo rero nuko cya gikomere kigenda kibyuka, nuko cya gikomere kigenda kiba activated kugeza igihe uzakimenyera ukagikira. Nzafata umwanya wo kwigisha cyane kuri manipulation. Hari abantu twita les manipulateurs psychologiques, abantu bari très toxique cyane, très dangereuse. Ni ukuvuga ngo abo bantu nabo kwitonderwa, kuko uyu uhuye nabo uhuye na murumuna wa shitani yigendera, kandi umuntu mu kanwa ke uri seduiza, uri attractif, uri ufite amapromese, ufite iki, ukwereka ibintu bidashoboka n'ibishoboka ku buryo udashobora kumukekera ibyo bintu. Abantu rero bafite kino gikomere bakunda guhura n'abo bantu cyane. Nzagira umwanya wo kwigisha ikijyanye n'abo bantu cyane, nzakigishaho abantu twita les pervers narcissiques, bari très dangereux, bari très toxique, bo kwitondera mu buzima bwawe bwa buri munsi niba uzi kubana n'iki gikomere cya abandon. Nanone uyu muntu ufite kino gikomere cya abandon ni umuntu ushobora kwigaragaza nk'umunebwe, ariko afite target y'uko akeneye abantu bamufasha, atari uko byamunaniye. Kandi igihe cyose aba yumva yahemukiwe. Ni umuntu udaramatiza ibintu byose abitindaho, akabigira birebire, ibintu byose biba bikaze. Igihe cyose uba wamubabaje, ni umuntu uba wumva yahemukiwe ahantu ari hose. Kandi noneho uyu muntu kubera agira ikintu cyo kwishushanya, ntaba ashaka kwereka umuntu ko ababaye cyangwa arakaye, kuko yibwira ko iyo urakaye udakundwa, iyo ubabaye udakundwa. Igihe cyose aba ashaka kugaragaza ko yishimye, ko aseka, ko ameze neza, ko nta kibazo afite, kuko atekereza ko nakwereka agahinda ke n'umubabaro we uri bumwange. Niko bameze. Ubwoba agira bwa mbere uyu muntu mu buzima bwe ni solitude, kuba wenyine. Uyu muntu atinya kuba wenyine cyane, ku buryo ngo niyo ashaje, ari umukecuru cyangwa umusaza ugifite kino gikomere ataragikize, atinya kuba wenyine ku buryo ushobora kumusanga ari wa mukecuru cyangwa umusaza uri gushakisha uturimo akora, uri gushakisha utuntu ahugiramo, mbese udashaka kwicara hamwe. Mbese kuba wenyine, kubaho adafite inshuti biramugora, kubaho adafite abantu benshi bamukikije biramugora. Mbese ni umuntu mu buzima ushaka guhora akikijwe, ntabwo biborohera kuba wenyine. Uyu muntu kandi ni umuntu uri seduiza, uri attractive, aba ashaka kugukurura, kuguseduiza. Mbese uko ashaka kugukurura ni uko nawe aba ashaka kumukurura. Mbese mu by'ukuri ni umuntu nawe ubwe wigaragaza uko atari, kugira ngo anezeze uwo bagiye gukundana cyangwa se uwo bari kumwe mu rukundo. Niyo mpamvu bamugira inama kugira ngo ukire kino gikomere,
ugomba kubanza guhindura ya attitude ufite yo kwigira umuntu utari we, gushaka kunezeza umuntu, gushaka kwatira abantu, gushaka kubaseduza, gushaka kubabwira utugambo twiza, gushaka kwigira umutagatifu. Bahinduka nk'umutagatifu, nk'inyenyeri imurikira abandi kugira ngo ukundwe. Uba wumva wamurika, waba mwiza cyane ahantu hose, imbere n'inyuma, wakora ibishoboye byose kugira ngo ukundwe. Ugomba guhagarika ubwo bushake bwo kwigira umutagatifu no kwigira inyenyeri imurikira abantu bose. Kugira ngo nanone icure kino gikomere, cyane cyane uzabirebera muri vie affective, vie amoureuse, vie relationnelle. Ugomba kumenya ko urukundo ari mpangushye. Urukundo ni reciproque. Urukundo ntabwo ari ugomba kwitangira umuntu cyane, nta nubwo umuntu agomba kuguha cyane. Niba wamuhaye nawe araguha, haba muri entourage yawe, mu kazi kawe. Reka kwitangira abantu cyane ngo kugira ngo ubakorere ibintu byiza bakunde bagukunde. Oya. Reka kwitangira umukunzi wawe cyane ngo kugira ngo atakwanga. Oya. Ntabwo ko wakoze ibintu byinshi wamwitangira aribyo bituma bagukunda, ahubwo nibyo bituma batabona agaciro kawe. Ni nayo mpamvu ugomba kugabanya ubushake bwo gutanga cyane kurusha guhabwa, cyangwa se ubushake bwo gushaka guhabwa cyane kurusha gutanga. Ukamenya ko urukundo ari reciprocité. Reka nkore akarizime gatoya. Umuntu ufite kino gikomere cyo gutereranwa arangwa no kugira ubwoba bwo kuba wenyine, ahorana agahinda kenshi, yaba no mu rukundo cyangwa atarurimo. Ni umuntu ugira agahinda, ashobora kumara amasaha menshi ari kurira nawe ubwe atazi n'ikimuriza, atazi n'icyabiteye. Ni umuntu ugira agahinda cyane mu buzima bwe. Ashobora kwiteza ibibazo akarwara kugira ngo abandi bamwiteho. Ahora yumva ko ahemukirwa, ahora yumva ko bamwanze, bamuhemukiye, ko nta nshuti agira mu buzima, ko nta mahirwe ajya agira yo gukundwa. Abana n'abandi bimworoheye kuko ashobora kubitangira cyane kugira ngo nabo bamwitangire. Bien sûr, niyo mpamvu kubona inshuti biramworohera no kubona abo bakundana biramworohera, ariko kubona umukorera ibyo yifuza ntabwo bimworohera. Akunda kwigaragaza nk'inyenyeri cyane mu rukundo, nk'umuntu w'igitangaza udasanzwe. Akavuga kuri we cyane, akunda kumuvugaho, ukamushimira, ukavuga ko ari umuntu udasanzwe. Ntabwo bimworohera kwifatira umwanzuro igihe cyose aba akeneye avi y'abandi. Iyo agufashije cyangwa se aguhaye serivisi, aba yizeye ko uzayimwishyura. Ahorana reho erba, arahindagurika. Mu kanya ashobora kumubona yishimye cyane, mu kandi kanya ukamubona ababaye cyane. Emosiyo ze ziba destabilize facilement par les autres. Iyo uhuye n'umuntu ufite amahane cyangwa se urakaye cyane, icyo gihe ashobora kwifata nk'akana gatoya kuko atinya amahane, atinya n'umuntu urakara cyane. Ni umuntu kuvuga nabi biramubabaza bikamujyana kure cyane. Ikintu rero gikomeye bagira umuntu ufite kino gikomere ni ukubasha kugira ubushobozi bwo kuvuga oya, ni ukubasha kugira ubushobozi bwo kuvuga no, ni ukubasha kugira ubushobozi bwo kuvuga ngo simbishaka, ni ukubasha kuvuga ngo ndabyanze. Kubera ko uyu muntu nicyo kintu kimwe kimunanira mu buzima. Kubera gutinya kwangwa no gutereranwa, ahora yitanga cyane. Ntabwo ashoboye guhakana ibintu byose umusabye arabiguha, haba muri entourage ye, haba mu bucuti bwe n'uwo bakundana. Ahantu hose guhakana biramugora. Ubushobozi rero bwo kugera ku ntambwe yo kubasha guhakana mu sherami, nibwo bushobozi bwa mbere buzagufasha gukira kino gikomere. Ubushobozi bwo kubasha kwiyubaha, ukamenya icyo ushaka n'icyo udashaka, icyo ukeneye n'icyo udakeneye, ukabasha guhakana ukavuga oya, uzaba uri gukira kino gikomere. Reka dukomereze ku gikomere cyo guhemukirwa cyangwa se blessure de trahison. Icyo gikomere umwana akigira guhera ku myaka 3, akaba agikura ku mubyeyi we badahuje igitsina. Akaba yaracyanduye rero igihe yatangiraga kwiyumvishamo ko umubyeyi we yamubeshye, yumvise ko yamumanipiye, yamusezeranyije ikintu ntagikore,
cyangwa se igihe yabonyemo faiblesse umubyeyi we, agatangira gutekereza ko atubahiriza inshingano ze. Icyo gihe iyo umwana yatangiye gufata umubyeyi we ko amubeshya, ko icyo asezeranyije atagikora, cyangwa se amurerega, amushukashuka, amumanipuletinga, icyo gihe uwo mwana adevelopa blessure de trahison cyangwa igikomere cyo guhemukirwa. Iki gikomere rero kigenda gikura igihe cyose ahuye n'umuntu umubeshya cyangwa umusezerano ikintu ntagikure. Umwambaro wambara wo kumurinda igihe ahuye n'ubyutsa iki gikomere, yambara masque di contrôle cyangwa se umwambaro wo kugenzura. Aragenzura akantu kose, aragenzura ibikorwa, aragenzura amagambo, aragenzura geste, ahantu hose aba ari standby, aba ari gucunga, aba ari kugenzura, aba ari gukontorora. Mbese niwo mwambaro wo kwirinda agira kugira ngo hatagira umubeshya cyangwa se umumanipira, kubera ko yiyumvamo ko ahantu hose hari babeshya, batavugisha ukuri, bamureba mu mutwe se, ahora agenzura akantu kose. Ubwoba bwe bwa mbere agira ni ubwoba bwa separation, gutandukana, cyangwa se ubwoba bwa abandon, gutererana. Iteka ryose aba yumva atatandukana. Separation ni douloureuse ku muntu wese ufite blessure de trahison. Noneho imico ye n'imiterere y'umukontorora niyo tugiye kureba. Uyu muntu aba mu bantu bavuga ko bafite forte personnalité. Ni abantu bagaragara nk'abakomeye kandi bafite karagiteri yo kuyobora. Ni umuntu uba ushaka kuba special ahantu ari hose, ashaka kugaragara, ashaka kuba domina, abashaka abantu ko babona ko akomeye, abashaka kubereka ko byose abishoboye, akora uko ashoboye byose kugira ngo abe responsable. Ni umuntu ufite ibyifuzo byinshi ku bantu, agira mbese ni kondisiyona cyane. Iyo ari nk'umukoresha wawe wagusaba bimwe wabirangiza akagusaba ibindi. Iyo mubana mu rugo ntushobora kumunezeza kimwe, iyo ushoboye kukireka wenda mu byo akwifuzaho agusaba ikindi. Ntabwo ari umuntu uba satisfaite mu bintu byose, aba yumva harimo ikibura. Ni très exigeant cyane. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose we atikoreye aba yumva cyatinze. Niba ari umukoresha wawe kugira ngo amenye kuderega biramugora. Ibintu byose ashobora kumva ko yabijyamo byose akabyikorera, kuko iyo yakoresheje abandi aba yumva batabikoze neza. Uyu muntu kandi bavuga ko afite ubushobozi bwo kubeshya, pouvoir de manipuler. Ashobora kukubeshya kugira ngo agere ku cyifuzo cye. Kandi uyu muntu ntabwo akunda ibintu bimutunguye. Ibintu bye byose arabitegura, akunda ibintu byateguwe kugira ngo bimworohere no kubikontorora. Uyu muntu ntabwo akorana n'abantu bagenda gake gake. Oya, aba ashaka ibintu byihute, n'umuntu yihute bigaragare ko ari sharp, ko afite imbaraga. Ibintu byose bigenda gake gake ntabwo abikunda. Igihe cyose yumva afite ukuri, ku buryo agerageza kukwemeza ibitekerezo bye. Ahantu hose ari yumva ari we ufite ukuri, agashaka no kukwemeza ukuri kwe. Ntabwo akunda umuntu umwicira gahunda, cyo ni icya mbere. Ni ukuvuga ngo niba yapanze gahunda ni uko nguko igomba kumera, iyo uyishe murabipfa. Ikindi ni inzobere mu kuvuga amakosa yawe en dehors de toi, wowe udahari. Ni ukuvuga ngo udahari biramworora kukuvuga nabi, akavuga amafuti yawe, akakuvuga nabi uko abishoboye, ariko ata presence ntabwo akunda kubishobora. Avuga amakosa yawe udahari. Ikindi ni umuntu utekereza ko aramutse adahari ntabwo mwatsinda.
ni ukuvuga ngo mu kazi yumva ari wowe w'ingirakamaro cyane ku buryo aramutse akavuyemo ako kazi katagenda neza, mwatsindwa, ibintu bigapfa bikazamba, no mu rugo yumva ko ari we urugize, aramutse aruvuyemo ntabwo mwabaho. Ahantu hose aba yumva ko ari we shingiro ry'aho hantu. Ahorana impamvu izifatika zituma niba yakoze icyaha kitamufata. Ntabwo kumwemeza amakosa byakorohera kuko aba afite ibintu biri palpable bikwemeza ko nta makosa yafite. Ni umuntu mu kanwa ke iyo muhuye akenshi ni umuntu uri kuvuga je suis capable, fais-moi confiance, je le savais, j'avais raison, as-tu compris? Franchement, c'est vrai, écoute-moi. Ni umuntu mbese uba wumva azi ubwenge, afite ukuntu nyine yiyumva, mbese wifitiye icyizere, muri make wumva ko yifitiye icyizere. Ni umuntu uba wumva ko ndashoboye, nyizera, nari mbizi, nyumva mfite ukuri, ibintu nk'ibyo ni uko uwo muntu ateye. Reka turebere hamwe ubwoba bwe, croyance ze, santima ze, ukuntu aba yibwira mu mutwe we muri rusange. Icya mbere ni umuntu uba wibwira ko ngomba gukundwa ari uko ndabaye umuntu uri special. Ngomba kuba special kugira ngo nkundwe. Ngomba kwigaragaza, nkagaragaza ubushobozi bwanjye, nkagaragaza ko ndi responsable kugira ngo nyizere. Ndamutse mbyikoreye byakwihuta kurushaho. Iyo ntabyikoreye biratinda. Ntabwo ngomba kwizera umuntu tudahuje igitsina. Sinjya nizera abagore niba ndi umugabo, sinjya nizera abagabo niba ndi umugore. Dayeri umuntu tudahuje igitsina arasuzugura. Sinshobora kwibwira uwo ari we wese. Ubuzima bwanjye ni ibanga, ntabwo ngomba kubwibwira uwo ari we wese. Reputation yanjye ni ngombwa. Ngomba kwita kuri reputation yanjye. Niba mbeshye inshuro imwe, nta yindi nshuro ya kabiri uzongera kumbeshya. Sinshobora kuzongera kukugirira icyizere. Izina ryanjye rya famiye ntabwo rimbereye, sindikunda, ngomba no kurihunduza. Igihe cyose mba mfite byinshi byo gukora, mba nisirisharije. Igihe cyose bitari kwihuta mba ndi guta igihe cyanjye, mba numva igihe cyanjye kiri gutakara. Iyo umuntu agerageje kumbeshya rimwe ndababara cyane. Dore uko nitwara rero mu gihe hagize ubyutsa kiriya gikomere. Ndagerageza kumvisha abantu cyangwa se kubakumvika uko mbona ibintu. Sinihanganira ko ibintu bigenda uko ntabishaka. Icyo ni icya kabiri. Ndakanga abantu, mbabwire nabi, nzamura ijwi, swate mbatuke, swate mbarebe ikijisho kibi, swate mbabwire nabi. Ikindi ndabana gusa n'abantu b'abakire bafite icyo bagezeho mu buzima, abantu b'abakene simbiteza. Ikindi ni uko nshobora guhindura imuru yanjye, nkishima cyane cyangwa nkababara cyane, nkagira uburakari budasanzwe. Ikindi ndabeshya kugira ngo nikure mu bibazo. Kubeshya biranyorohera cyane. Uwo nahemukiye ndamurusha amahane cyane mukange kugira ngo nikure mu kibazo nyine. Uwo nahemukiye ibyo ntibindeba. Yaranja ikosa ndishyire ku bandi. Ndakoresha uko nshoboye kose kugira ngo ngere ku cyo nifuza. Njyewe ntabwo ikosa rigomba kumfata. Igihe cyose ndi mutagatifu, igihe cyose nta kosa ngira. Iyo umuntu rero afite kino gikomere ni umuntu ushobora kuba toxique cyane igihe atabashije kukimenya kugira ngo anagikire, kuko ni umuntu kubashya byorohera, ni umuntu ushobora kukumanipuletinga, ni umuntu ukuri atajya kwitaho cyane kubera ko nyine nawe atagira ukuri n'abandi yumva batagira ukuri. Uwo muntu rero biragoye cyane ko yagira no kunsinzi ye, kuko nta confiance agirira abandi, nta cyizere agirira abandi. Aha rero iyo bakugira inama ko niba uri umushefu ukaba ushaka gukira kino gikomere, ukayobora entreprise yawe neza, ukayobora ahantu ukora neza, ugomba kwiga kuderega, ukagirira abandi icyizere, ukamenya ko n'abandi bashoboye. Inzira rero ya mbere yo gukira kino gikomere, iya mbere no kubasha kubimenya. Ukabasha kumenya igikomere cyawe, ukaba konsiya yacyo. Wamara kumenya ko ufite kino gikomere,
uzahita utangira gukoresha impano zawe kuko urazifite, cyane cyane impano y'ubuyobozi urayifite. Uzatangira kuyikoresha ifasha abandi, itari iyo kugufasha kugira ngo ube superiyeri y'abandi. Uzatangira kumva ko ubushobozi ufite n'ububasha ufite atari ibyo gutuma wisanta superiyeri, ahubwo uzaba umuyobozi uri natirere, uyobora mu buryo buri natirere. Ikindi, ubushobozi ufite ko kuvugira muri publike, ntabwo uzajya uvuga kugira ngo bakubone, ahubwo uzajya uvuga kugira ngo bigirire abandi akamaro. Ikindi, ntabwo uzongera kumva ko wabaye ridikire igihe cyose hari tashe utakoze neza. Ikindi ni uko ugomba kumenya ko n'abandi bashoboye, atari wowe ushoboye wenyine, ko ibyo utabashije kwikorera n'abandi babikora, ko niba hari impano ubonye wowe udafite undi ashoboye, ntiwiyumvemo ko ari ukubera uri umuswa, ahubwo wishimiye ko ahubwo yakwigisha iyo mpano we afite wowe udafite. Wemere partage, wemere guca bugufi, wemere ko uri umuntu, wemere ko hari ibyo uzi n'ibyo utazi, kandi wemere ko hari ibyo abandi bakurusha. Wemere ko ibyo uzi undi atabizi, kutabimenya atari ikibazo, kandi wemere ko ibyo abandi bazi wowe utazi nabyo atari ikibazo. Wemere partage, icyo gihe uzaba uri mu nzira yo gukira kino gikomere. Ikindi, uzagirira icyizere abantu, ntabwo uzongera kumva ko abantu bose bakubeshya, ahubwo uzumva ko abantu bakubwiza ukuri, bagufitiye icyizere. Reka dukomereze kuri blessure de l'humiliation, cyangwa se igikomere cyo gusuzugurwa. Igikomere cyo gusuzugurwa rero umwana atangira kukigira hagati y'umwaka umwe n'imyaka 3. Umwana ashobora kugikura ku babyeyi be bombi, cyangwa se akagikura ku mubyeyi umwe muri bo. Atangira kukigira rero igihe umwana yiyumvishemo ko yabujijwe uburenganzira bwe. Umwana yabujijwe uburenganzira bwo kwishimisha, umudendezo we, liberite ye waburijwemo n'umwe mu babyeyi be cyangwa se ababyeyi be bombi. Uyu mwana agatangira kugirira isoni ababyeyi be, agatangira kugirira isoni ibikorwa akora, akumva atifitiye icyizere ku byo akora, akagira isoni. Uyu mwana rero yambara masike, cyangwa se uyu muntu ufite kino gikomere yambara masike di masochiste. Nagerageje gushaka rino jambo, ndarishakisha kuri interinete, nsanga masochiste ni umuntu wishimira mu mibabaro. Ni umuntu imibabaro nta kitwaye, ashobora kuyinezererwamo nta kibazo yarayimenyereye. Uyu mwana rero niyo masike yambara ko imibabaro nta kimubwiye. Hanyuma rero uyu mwana akaba ari umwana urangwa na hypersensibilité cyane. Utuntu duto na duto atubaho sensible, abakurura n'ibintu biri kure, mbese ni umuntu uri sensible ku bintu byose. Uyu mwana kandi ni umwana urangwa no guceceka, ntabwo ajya apfa kuvuga ibyo abonye byose, kandi yize ko atajya apfa kuvuga ikibi ku bandi, cyane cyane abo mu muryango we, kabone niyo cyaba ari ngombwa cyangwa se ari ukuri. Uyu muntu ufite kino gikomere rero ni umuntu akenshi urangwa no kwitangira abandi. Ibyifuzo bye biza nyuma y'abandi, ni ukuvuga ngo abandi bari imbere kumurusha. Agerageza kubyamaganira kuri ibyo yifuza, hanyuma agashyira imbere iby'abandi. Akoresha uko ashoboye kugira ngo arwanye umudendezo we, kuko iyo yishimye yumva yarengereye. Kwishima cyane aba yumva yarengereye, ni nayo mpamvu
ikintu atinya cya mbere mu buzima bwe ni liberite, atinya umudendezo. Ni nayo mpamvu yagize umudendezo mwinshi aba yumva yarengereye muri we, agatangira kugira kiripabilite, agatangira kumva ko kwishimisha cyane ari bibi, kandi akontorora n'abandi bose kugira ngo batagira umudendezo. Uyu muntu kandi ngo afite impano karemano yo gusetsa abandi, ni umuntu ukunda gusetsa cyane. Noneho rero uyu muntu kandi ngo akoresha uko ashoboye kose kugira ngo ye kubangamira umuntu akunda, agaragare nk'ukwiriye imbere y'uwo akunda. Ikindi kandi kiranga uyu muntu ngo ni uko aba yumva asa nabi, haba mu byo akora, uko ateye, nawe ubwo ngo aba yumva adafite umutima mwiza, ngo ku buryo hari igihe ashobora kuba abaye degute de soi-même, nawe ubwe yihaze, akumva arihaze, akumva asa nabi, akumva nta mutima mwiza afite. Uyu muntu icyo kintu arakigira. Dore none nko croyance ze, iyo tuvuze croyance ni ibintu utekereza ko ari byo cyangwa se ariko bikwiriye ariko nta bimenyetso bifitiye, nicyo twita croyance. Uyu muntu rero atekereza ko kwiyitaho, kwitekerezaho se, kwikunda se ari igikorwa cy'ubwegoyisiti, ni igikorwa cy'abantu bikunda, ntabwo bikwiriye umuntu muzima. Ikindi ni umuntu uvuga ngo je dois être au service des autres, ni ukuvuga ngo ngomba gukorera abandi imbere njyewe nyuma, abandi barankeneye kundusha, niko uyu muntu aba atekereza. Avuga ko ntabwo ari byiza kugira ibyishimo birenze, ahubwo ko ugomba kwishima mu rugero, ntukabye. Iyo yishimye nyine aba yumva yarengereye. Uyu muntu rero ni umuntu uvuga ngo igihe cyose muri we aba yumva ari muri desituwasiyo cyangwa hagati y'abantu babiri, aba yumva yafashwe, aba ari hagati ya deshwa, aba ari hagati ya situwasiyo ebyiri zose zamufashe, aba yumva atarekuwe, afatiwemo hagati. Kandi ni umuntu uhisha amarangamutima ye, cyane cyane ay'imibonano mpuzabitsina, bavuga ko abandi batagomba kumenya ibyiyumvo bye bijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Kandi nanone ni umuntu uvuga ngo sinshaka ko abantu bambona mu mutwe, ibintu byanjye ngomba kubikora mu ibanga bucece, ntabwo ugomba kumenya ibyanjye hatazagira n'usuzugura. Ikindi ni uko ari umuntu muri we wiyumvamo ko adakwiye kuvuga ikibi ahantu aho ariho hose ku muntu uwo ari we wese, niko ateye. Igihe cyose aba yumva byamurenze, afite ibintu byinshi byo gukora, ku buryo nta gihe cyo kwiyitaho afite, nta gihe cyo kwigira neza afite. Numva ntatekanye iyo abantu turi kumwe bababaye cyangwa se bari mu bibazo batishimye, nanjye numva ntatekanye. Isura yanjye mbese uko nteye, uko ngana, numva biteye isoni, numva nicira urubanza iyo nishimishije. Mfite ubwoba ko babona ko njya cyane cyangwa se njya nkarenza urugero, cyangwa se sexualite yanjye irenze urugero, mfite ubwoba ko bayibona. Ntinya kurya uko mbishaka ngo mpage cyane, mfite ubwoba ko babona ndi kurira mu ruhame bakanseka, cyangwa se ko nariye byinshi, cyangwa se ko narengeje urugero. Mbese ahantu hose aba afite ubwoba kuko abandi bari bumubone n'uko bari bumutekerezeho. Dore noneho uko nitwara igihe igikomere kibyutse, ndiyaranja nkora uko nshoboye kose, njuwe role ya papa cyangwa mama muri entourage yanjye. Ni ukuvuga ngo ndagerageza uko nshoboye kose mbe ingirakamaro, mbe umuntu ukenewe muri sosiyete ntuyemo, mu baturanyi banjye, mu nshuti zanjye. Ndagerageza njuwe role très important muri entourage yanjye. Ndasetsa abantu cyane, niyita feke, niyita ko ntacyo maze. Ikindi ngomba kuba maso, ngafasha abandi iyo igikomere kibyutse. Iyo uri muri icyo gikomere ni uko utekereza. Ikindi ni ugufata umwanya munini ukajya mu bantu cyane, ukajya muri entourage, ukajya mu nshuti, ukajya mu baturanyi, ukababamo cyane, igihe cyawe ukagiha abandi, ukajya mu bandi cyane. Ikindi ibintu byanjye ngomba kubikora gake gake, kandi ndiyeranja umwanya wanjye wose nkawukoramo imirimo inshimishije.
mbiyima ibyiza mbiha abandi, ndakoresha uko nshoboye kose bene wacu babeho, cyangwa se umuryango wanjye bene wacu babeho kubera njyewe. Niko ntangira kwibwira. Ikindi ndatangira gutekereza ko nkoze isoni abankunda, abantu bankunda mbakoze isoni. Ikindi ndatangira kujya mu bwihisho, nihishe kandi njye cyane, ariko mu ibanga ntawe ubizi. Ikizakubwira rero ko uri mu nzira yo gukira kino gikomere ni uko uzakimenya. Iyo ni inzira ya mbere, warangiza ukanacyemera. Kukimenya no kucyemera, iyo ni intambwe ya mbere. Warangiza ukamenya ko utabereyeho gushimisha abandi, ukamenya yuko nawe ubwawe wemerewe umudendezo, ukareka kuba wumva ko ugomba kubeshaho abandi. Uzajya ugusaba ubufasha uzajya ubumuha, ariko mu buryo buri natirere. Uzajya ubanza urebe ibyo ukeneye, hanyuma nawe ubone gutanga. Ntabwo abandi bazaza mbere yawe, ahubwo uzabanza wihereho, hanyuma abandi bakurikireho. Kandi uzumva ko ufite uburenganzira bwose bwo gukunda, kandi uzareka gukontorora abandi nabo babuze umudendezo wabo, kuko nawe uzumva ko ufite uburenganzira bwo kugira umudendezo. Ikindi kandi uzamenya ibyo ushaka, ibyo ukeneye, unabashe kubyiha noneho. Kandi nubyiha ntuzicira urubanza. Ikiruta byose uzamenya igihe cya gikomere kibyutse, wemere kubyakira, aho kwambara masike yo kugaragaza ko wishimiye mu bibazo, ahubwo uzemera kubabara. Wemere ibikubabaze, wemere n'amarira agwe, hanyuma ubifate nk'isomo ry'ubuzima, we kubifata nk'ibibazo. Icyo gihe uzaba uri mu rwego rwo kubasha gukira kino gikomere cyo gusuzugurwa, cyangwa se blessure de l'humiliation. Ndakwifuriza gukira kino gikomere mon cher ami, kubera ko ni igikomere gishobora kugutera complexe, kikagutera kumva ko udakwiriye muri sosiyete, kumva ko ubabaye. Igihe cyose ugifite ntabwo wagera kuri destin yawe. Reka dukomereze ku gikomere cya nyuma, ni nacyo turangirizaho iyi videwo. Igikomere cya nyuma nicyo bita blessure de l'injustice, cyangwa se igikomere cy'akarengane. Umwana acyandura hagati y'imyaka 4 n'imyaka 6, akaba agikura ku mubyeyi we bahuje igitsina. Hanyuma rero uyu mwana akigira igihe yabonye ko umubyeyi we ari froide, mbese ni umubyeyi ukonje udashaka kuganiriza umwana we cyane, ku buryo umwana we yumva ko amarangamutima ye yatsikamiwe n'umubyeyi we udashaka kumuvugisha, cyangwa se udashaka kumuganiriza. Umubyeyi aba agaragara nk'ukonje cyane, hanyuma umwana we akiyumvamo ko abangamiwe no kuba umubyeyi we bahuje igitsina adashaka kumuvugisha, adashaka kumwisanzuraho. Icyo gihe umwana ahita yandura kino gikomere cya injustice. Uyu muntu rero yambara masike ya rigidite. Ni umuntu uba rigide cyane. Rigide rero ni umuntu uri no flexible, umuntu utapfa, bitakorohera kumvikana nawe, mbese uba yumva afite rezo igihe cyose. Agaragara nk'umuntu ufite imbaraga ubuzima bwe bwose, niyo yaba ananiwe muri we aba yumva afite imbaraga. Ni umuntu buri gihe uri optimiste, uri positive mu myumvire ye, mu mikorere ye, mu mitekerereze ye, aba ari très optimiste, ntabwo ari umunegativiste habe na gato. Ni umuntu uzi kwikontorora kugira ngo abe parfait imbere y'abantu bose, agaragara nk'umuntu w'inyangamugayo, agaragara nk'umuntu w'indakemwa. Ni umuntu ukoresha uko ashoboye kose, akagaragara ko ashoboye, azi ubwenge, azi kwikontorora, ashoboye, très optimiste cyane. Uyu muntu rero ufite kino gikomere cya injustice, ni gake ushobora kumubonaho ko afite ikibazo, cyangwa se ngo akwereke ko afite ikintu kitamushimishije. Igihe cyose yahuye n'ikibazo akubwira ko atari grave, ko ari buze kukikemurira,
kandi koko aranagikemura muri logique ze, afite logique nyinshi mu mutwe we zimufasha gukemura ibibazo bye. Ni umuntu utajya upfa kugaragaza santima ze, cyane cyane mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ntabwo ashobora kugaragaza santima ze, bakavuga ko bitanamworohera gushimisha mugenzi we kuko arihisha cyane ntagaragaze amarangamutima ye. Ni umuntu uba insensible cyane ku buryo nawe yumva ko nta kintu cyamukoraho, mbese aba yumva akomeye, nta nubwo apfa kurwara. Umuntu akubwira ko atapfa kurwara, atajya apfa kunywa imiti, atajya apfa kwivuza. Ni umuntu nawe wumva ko afite ubuzima. Uyu muntu kandi noneho rero arivuna cyane kuko ni umuntu ushaka gutsinda kandi nta kimutangira ku cyo yiyemeje. Ni nayo mpamvu arivuna cyane, agakora cyane, nta kintu akora rimwe arongera akagisubiramo, kongera akagisubiramo kugira ngo amakinge sure ko cyakozwe neza. Uyu muntu kandi ni umuntu ukunda gukoresha aya magambo justement, exactement, pas de problème, sûrement, extraordinaire, fantastique. Donc ni umuntu ukoresha utugambo turi positive cyane muri we. Kandi ikindi kintu kimuranga mu buzima bwe ni uko ari intagondwa. Icyo yiyemeje, icyo yatekereje ko ari cyo ntushobora kukimukuramo, niko ameze. Niyo utangiye kumuha arigima ishobora kumwereka ko atari, ahita atanguranwa akakubwira ideze kandi ukumva nizo, niko ameze. Dore noneho kuba yanseze ubyo aba yibwira ko ari byo muri we, aribwira ati ngomba gukora cyane, ngakora neza cyane kugira ngo numve ndi fier de moi, numve nishimishije, numva nishimye, numva nifitiye icyizere, numve ndi umuntu. Nuko ngomba gukora cyane kandi ngakora neza. Ngomba gukora kugira ngo bankunde, kuko abantu bankunda kubera ibyo nakoze, ntabwo bankunda kubera uwo ndiwe. Ikindi numva bidakwiriye ko abantu bagira byinshi cyangwa bikeya kuri njye. Ikindi ngomba gutanga ibingana nk'ibyo nahawe. Ubuzima ni mpanguhe, numva bike ndaguha bike, numva byinshi ndaguha byinshi, tugomba kunganya, ni 50-50. Ngomba guhitamo guceceka aho kuvuga ikintu nzicuza nyuma, niko we abitekereza. Numva mfite igihe kitankagije kugira ngo byose mbikore neza, numva mfite ibintu byinshi byo gukora ahubwo igihe ni gitoya. Nta muntu nkeneye, njyewe ubwanjye ndihagije, ndideburuya, nshoboye kwirwanaho mu bibazo njyenyine, si ngombwa abandi. Kandi iyo mbyikoreye mbikora neza kurushaho, si ngombwa ko abandi bamfasha. Njyewe ubwanjye ndihagije, nzi kwirwanaho mu bibazo. Numva buri gihe nsabwa byinshi, numva atari byo iyo abantu banegura akazi kanjye cyangwa se imyitwarire yanjye. Numva ntameze neza iyo umuntu asetse ibyo mvuze cyangwa se ibyo nkora. Igihe cyose hari akarengane, ndababara cyane. Iyo umuntu yarenganye ndababara, numva nicira urubanza iyo mpagaze byose ntabirangije, mbese ngomba kuhagarara byose mbirangije. Numva nameze neza iyo ndi kumwe n'abantu bagaragaza amarangamutima yabo, birambangamira kunyereka amarangamutima yawe. Mfite ubwoba bw'akarengane, mfite ubwoba bwo kwibeshya, mfite ubwoba bwo kugirirwa ishyari cyangwa se bwo kwangwa, bwo gusuzugurwa. Mbese mfite ubwoba bw'ibintu byinshi, mfite ubwoba bwo kuvugwa nabi, mfite ubwoba bwo kurenganwa, mbese mfite ubwoba ko abantu niyo numva utangiye kuvuga ibintu numva bitari byo kuri njye, ndahita nguhagarika, ndetse ntanga inyunganizi yanjye ako kanya. Ndagira ingorane zo gusaba ubufasha, ntabwo binyoheye gusaba ubufasha. Ndagerageza kuyeranja ngere kubo ndi kubona bari hejuru yanjye, ngere ku kigero nk'icyabo bagezemo. Kandi igihe cyose bari kunshinja ikintu cyangwa se hari ikintu nibagiwe gukora, ndisobanura cyane bihagije, ndatanga ubusobanuro bwinshi, nshyira mu gaciro ingorane zanjye aho kugira ngo mbanze gutekereza neza, kubona neza uko bimeze. Ahubwo ngewe ingorane zanjye nizo nshyira imbere, nkaba arizo ntangira kwitaho. Ibindi byo kumva uko byakagombye kumera ntabwo mbyitaho. Ni uko ngomba gukora byinshi kandi nkabikora neza, nta mupaka mfite. Kandi kunegura abandi, kubavuga nabi biranyorohera cyane, cyane cyane abo duhuje igitsina.
kubavuga nabi, niba ndi umugore kuvuga nabi abagore bagenzi banjye biranyorohera, niba ndi umugabo kuvuga nabi abagabo bagenzi banjye biranyorohera. Nicyo nari nshatse kuvuga. Ntabwo ari ukuvuga ngo uvuga nabi uwo mwakoranye imibonano mpuzabitsina, ahubwo uvuga nabi abantu muhuje igitsina mu buryo bukoroheye. Dore rero iyo uri mu nzira yo gukira icyo gikomere uko witwara, aho kugira umuco cyangwa se ubushake bwo kutava ku izima, uzagira umuco wo kumva abandi, wumve ko atari ngombwa ko ushimisha abantu bose, wumve ko n'abandi bafite rezo, wumve ko n'abandi bafite ukuri. Ubushake bwo kubasha kwikontorora buri kintu cyose ukoze kugira ngo utagikora nabi abantu bakakwita feke buzagabanuka, ahubwo uzatangira kujya ukora mu buryo buri natirere, uvuge mu buryo buri natirere, uganire mu buryo buri natirere, mbese ibintu byose ubyoroshye. Uzatangira no kwiha ikiruhuko, we kujya ukora cyane kugira ngo ukunde ubirangize cyangwa se kugira ngo ukunde ubikore neza, ahubwo uzatangira kumva waruhuka n'igihe cyose wumva utarabirangiza, kuko n'ubundi bavuga ko ufite ubushobozi bwo gukora ibintu neza. Ubwo bushobozi rero buzaba develope, uzakora ibintu neza kandi utigoye. Abantu bazagukundira uburyo ukora ibintu byawe neza, kandi babigukundire mu buryo buri natirere utagombye kubyigoramo. Uzareka kujya muri detaye z'ubuzima, nubwo bitazakoroha kubireka cyane kuko ukunda detaye, kujya mu bintu cyane, ariko nanone uzabikora buhoro, kuko uzumva ko gukora neza nyagukora neza ntibibaho ukiri ku isi. Ibintu byose ni experience, umuntu akora par experience, ntabwo akora kuko yaremewe gukora neza kuko afite ubushobozi bwo gukora neza, ahubwo akora par experience. Intambwe ya mbere rero irusha izindi yo gukira kino gikomere ni ukukimenya, hanyuma wamara kukimenya ukacyemera, wamara kucyemera ukacyakira, ukamenya ko ibikubaho ari isomo ry'ubuzima, ukareka kwambara maske ya rigidite, ahubwo ukemera kuba flexible. Iyo niyo ntambwe ya mbere yo gukira kino gikomere. Wakoze gukurikira iyi video kugeza ku musozo wayo, nahanyisoreje. Ndakwifuriza gukira ibikomere ufite, ibikomere byamugaje umutima wawe, kugira ngo ubashe kugera kuri destiny yawe, kugira ngo ubashe gukora iby'ubutwari, kugira ngo ubashe kuba intumwa y'Imana ku isi, ubashe gukora ibyo wahamagariwe gukora ku isi. Umutima ukomeretse ni nk'ikimuga, ntabwo washobora gukora umutima wawe ugikomeretse. Banza ukire maze ukore icyo wahamagariwe gukora. Ndakurarikira kumva video zacu zo gutaha, kandi niba utarakora share, subscribe, like, comment ntubyibagirwe. Ufatanye nanjye gutanga umusanzu ukomeye wo kubaka imitima y'abantu benshi. Iyi video ishobora guhindura abantu benshi mu buryo udashobora kumva, ukaba ufatanyije nanjye gutanga umusanzu wo kubaka urwatubyaye. Nagerageje kumenya igikomere cyanjye, ngerageza gushaka uburyo nagikira. Ntabwo ndagikira neza, ariko ndi mu nzira. Nawe byagufasha, n'undi wese byamufasha, akamenya igikomere cye akagikira, twese tukagera ku ntsinzi y'ubuzima bwacu, tukagera ku cyo Imana yaduhamagariye gukora. Wakoze, ndabakunda cyane. Mwari kumwe na Resi ku Bumenyi Bwagutse TV. See you. Ciao ciao.